Hari sumbwiye yuko wagurishije. Yego. Ikibazo se kiri? Ese muri aya mafaranga wagurishije ngiye uzamamangaye. Umuntu wabaye ahanga. Ako se icyo kibazo ufite cy'amafaranga? Birumvikana. Ikibazo cyumvikana. Amafaranga reka ze. Ntabwo nabura amafaranga make ngo. Ariko rero iyi nzu hajya ngo baguhe angahe? Miliyoni 70. Iki gipangu cyose kirimo. Yego. Natwa tunext twa hanze twose. Uzumva bataguhenze. Gute? Nyirumvaga no bazaduha nka miliyoni okay bazaguha nka miliyoni nk'ijana. Impamvu nabyihutishije ntugire ngo ari ikindi nabonye stress zo gushaka abakomisiyoneri uriye hangahe uri yangahe ndavuga reka mbyikorere kandi ikindi babizi kubona ko nyene ngiye kureka ibibazo intambara iki abantu tukabana neza. Ikere ikintu ntari kumva neza ariko n'ubu. Okay, reka nimere ko inzu wayigurisha. Ni yawe n'ubundi. Ariko se. Icyari n'ubukwe bwawe umugabo wawe pe uramuretse burundu gutyo. Umurekeye teta. hari ikibazo se? Gerega nta bibazo nyine. Nimba ariyo mahitamo ye yagize kubera iki tuzatwirwa dusebe. Patino ntabwo ndi umukobwa mubi. Cyane. Nzabona nundi. Nzabona undi mugabo kandi unkunda. Nta mpamvu yanirwa nsererana umuntu. Nibyo nanjye nabazaga. Nizere kutazicuza. Oya ntabyo kwicuza. Kandi ayo mafaranga urumva ko atari makeya. Nzahita nigira hanze. Ntabwo se uretse bahusha. Mva ikibazo ahubwo mfite nkurikije ikiganiro mwari muri kuganira. Kose kumviriza kwawe wowe. Oya ndagara kumviriza mwe. Uretse ibibazo byanyu ntabwo birakemuka. Se ndagomwa muri kuvuga cyane. Ahubwo ratumva ikibazo nari mfite. Ko mbonye ba mabuja na boss barengeje igihe batari kuzinga imyenda ngo bagende bategereje iki. Ntabwo na harya nta byancu. Nabagurisha ino nzu. He? Ndagwe ino nzu kiri yawe? Oya. Ubu nari ngiye ku muhanda bwo gushaka noteri ngo tugirane amasezerano banyishyure. Nabagurisha ino nzu nayibarekeye ntabwo nyishaka ibibazo. Nkeneye kubana nabo neza kandi ndumva ari cyo kintu cyiza cyambere. Undebera ikibi cyo gukorera abamabuja bajarajara abamabuja bafite indimi ngesheshatu. Mabuja ugize gucya uranjutse utumye niyemera kuri teta ndamubwira ngo niba birukana ndago nzigera njana nabo ugize gucya umugurishije inzu ubuse ndabuwande koko nanje ubwo narindegereje yuko ngo bazinga bakagenda da ngo ngagumana ngo nawe ngo Nzayi Rega buriya nimba ari ibintu bya mbere amahoro niyo ya mbere. Ubu koko mikimba ikibazo kandi nimba abantu barakunze inzu yanjye ndabyumva niba amafaranga nyeneye nigendere. Nonse ubwo urumva utanjutse. Oya baraguha akazi humura ngiye uko nibanyishyura nzahita nigendera. Ukunda namwihenuye urabona yambereza akazi. Ako ngubu koko sinje wahemutse ndagumbe mukiye koko. Ndifashe nihenuye. Okay basi ndamugusabira akazi kuko twiyunze. Akora mvuna nakaguha umushahara warawumanura. Kubera iki? Ese nyine kumva ko wamwihenuyeho. Nese inzira bigabanyutse cyangwa ibirimo bigabanyutse. Ariko uri kumva wajyanga kwirukane niyo yaguha make uhari. Tata we cyakoze reka ngubwire mbonye yuko ndamundo wo kwizegwa kuri iyi si. Ndawe pe. Ndawe. Sinziriye akose. Uriya ni inzozi. Jewe ibintu byawe byancanze pe ntago mbizi. Ahubwo mbwira ni inzozi cyangwa nibiri mu bitekerezo byawe biba byazo. Ntabwo ari mu bitekerezo nabibonye. Kuko hari igihe turaryama ukumva uratsikiye utarasinzira neza. Ukumva nyine unasitaye ibitekerezo byagiye ukumva igiye nko kugwa. Ukikanga. Si inzozi se nyine ubu urabirora. Ariko umuntu aba atarasinzira sinzi ibyo ari byo. Ibyo bintu byawe ntabyo nzi. Ngiye rwose ni kwa kundi narinaniwe nirambika gake. Kuko ndumva narimeze nk'ureba ariko nyine udututsi twaje ariko numva ameze nk'umuntu uri kureba. Cyiko numva nafira amakazi mbere. Yamvugishije.
kuko yari amarira menshi cyane, amatama yari yuzuyeho amarira. Nazamura ijwi ngo muvugishe umwuka ukanga gusohoka, nabadutse ngo mufate ndamubura. Ibintu byawe biranyobeye pe, uziko ibintu bizatuma niyahura. ntabwo nzi ibyo ari byo. kugira ngo nkomeze ngire agahinda kangana gutya. Njye nari nzi ko ibi bintu byarangiye bitazangarukira, nari nariyakiriye. Ndaryamye noneho atangiye kunyiyereka. Ahoze wiyahura. kuri joro ntabwo uri bumpagarike, ntamenye icyo ngomba gukora. Ntabwo ari Fabiora wa wundi twabonye igihe amaso ku maso ejo bundi, ni wa Fabiora wanjye wa kera, niwe nabonye. Byumvikane roho ye iri gutakamba.